riranguruye kandi afite igitinyiro gihagararo gitinyitse mu maso yari yijimye yakundaga kuba yikorera za pompaje akazikora nziza cyane ku myaka yacu yaturaga nka pompaje 50 zuzuye nizo yateraga akibyuka yateraga 50 hanyuma akigenda uyu ni Idi Amin Dada yari afite iryinyo risa n'iryahangutse amakuru akavuga ko ryahanguwe n'umuamuteye igipfutsi kiremereye nk'ingasire kuko yari umukinnyi ukaze mu iteramakofe nubwo nta mashuri namba yari afite akaba ataranavugaga neza icyongereza gishamaje nk'uko abazungu babishakaga yari afite umwihariko bwite kuba umuntu ushabutse mu gisirikare kandi wumvira amabwiriza y'abashefu mu gisirikare abazungu bamukundiraga yuko ari umuntu ufite imbaraga ku rugamba kandi agashyira amabwiriza yose ahawe ku rugamba akubahiriza amabwiriza y'abashebuja igikora nkota cy'umwirabura cyagaragazaga guhakwa ku bongereza n'abanyayisiraheli nta kabuza nibo abazungu babonyemo ubushobozi bwo gupfumbatisha inkota izamara benshi mu minsi yari igiye gukurikira wenda sinako babitekerezaga ariko ari mu basirikare bazamuwe mu ntera mu gihe gito cyane igihe abazungu bari bagiye kugenda bava muri Uganda yari afite ukomeye kandi afite igikuriro afite imyitozo ngororamubiri yakoraga buri munsi mu 1959 haburi minsi barirwa ku ntoki kugira abongereza bari bwigenge Uganda Idi Amin Dada yise ahabwa ipeti rya liyetona ahita aba umuganda wa mbere wahaye ipeti ryo ku rwego rwo hejuru arihawe n'abongereza ni nawe wa mbere wari ubonye ipeti ryo hejuru muri koloni y'abongereza mu gice cy'iburasirazuba cyose wariyemo Tanzania na Kenya atangira kwemererwa kuyobora imitwe y'ingabo yahawe inshingano zo kuyobora urugamba rw'abakaramajong n'abaturukana bo muri Kenya abyitwaramo neza cyane yari umuhanga mu bijyanye no gutanga amakuru y'urugamba mu gisirikare kandi akamenya gupanga neza imirongo y'abasirikare akurikije uko igitero cy'umwanzi gihagaze ibingibi yabikoraga nawe ari mu mirongo y'abasirikare benda kurwana kandi ntago yagiraga ubwoba na gato ku rugamba ari nabyo byamufashaga cyane gukundwa n'abasirikare benshi bagenzi be mu gihe cy'urugamba abongereza nabo baramukunze cyane batangira kumuzamura mu ntera buri munsi mu 1962 ubwo Uganda yabonaga ubwigenge Amin yahawe ipeti rya kapiteni nyuma y'umwaka umwe gusa ahabwa ipeti rya majoro umwaka ukurikiyeho nanone agirwa umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Uganda mu gisirikare cyari kitavuguruye neza kirimo abazungu benshi noneho umwaka wakurikiyeho mu 1965 yagizwe umugaba mukuru w'ingabo no mu 1970 agirwa umugaba mukuru w'igisirikare na gendarmerie bifatanye ibingibi byose yabifatanyaga no kuba kizigenza mu iteramakofi ry'abafite ibiro byinshi heavyweight akaba umuhanga mu gucubira mu mazi ndetse akabikora nk'umwuga kandi yari umukinnyi wa rugby mu ikipe y'abazungu hari amakuru avuga yuko Idi Amin Dada yigeze guhamagarwa mu ikipe ya rugby yitwa East African Rugby Union Team yari igiye guhangana n'ikipe y'abazungu b'abongereza yitwa British Lions ariko ntabwo yigeze agaragara mu mukino ashobora kuba yari umusimbura cyangwa se akaba ataritabiriye imikino kuko mu ifoto y'abakinnyi babanje mu kibuga uyu munsi ntabwo Idi Amin Dada agaragara ku ikipe ariko yari umugabo ukora siporo cyane kandi ugerageza imikino yose isaba ingufu nk'ikintu atarabuze mu bijyanye n'aka gace k'ubuzima bwe bwite n'igisirikare reka dusubikira aha ngaha ntuzacekwe n'agace kazakurikiraho mu buryo yinjiye mu butegetsi bwa Uganda n'ubujura bwamuvuzweho ko yaba yarasahuye za zahabu nyinshi muri Congo afatanyije na Emery Patrick Lumumba tugushime kuba babanye natwe ukadukurikira kuri chaîne yacu ya Ibaba TV kanda subscribe like and share mugire ibihe byiza amateka ye kimwe n'ibyamuranze ibyiruka ritangaje kuzamurwa mu vuba mu ntera no mu mapeti ya gisirikare uyu mugabo no bita General Idi Amin Dada wabaye perezida ibyago bya Idi Amin Dada byatangiye akiri buto ku myaka mito cyane se yaramutaye akurira mu muryango wo kwa nyirakuru ubyara nyina barabukene cyane batunzwe no guca inshuro ku bakungujumba bo mu gice cy'amajyaruguru bakoraga ubuhinzi kugira ngo babashe kuramuka Asa Ayate nyina wa Amini nta kandi kazi yari afite kamuha imibereho uretse gushakisha imiti gakondo yo kubimera akayivurisha bamuhaga indonke harimo n'umuryango w'ubwami bwa Uganda amahirwe akomeye cyane yo yajyaga kuvura ubwami bwa Uganda yatahanaga gatubutse ubwungo umutsindo umuti w'umuhumane ibifashi n'umwenya yahiraga mu mashyamba hirya no hino no gutsirika za rubaga impande niko kazi yakoraga ka buri munsi kamutungaga ubuzima bwa Idi Amin Dada ntago bwari bworoshye
kuko bigaragara ko yavukiye mu muryango ukennye utishoboye bacaga inshuro ndetse bagakora n'ubuvuzi bwa gakondo. Ese ibyiruka bitangaje rya Idi Amin Dada kuzamurwa mu ntera bimeze biti? Idi awo ongo idina rifite ibisobanuro mu muco wa kera mu bwoko bw'abakaku mu 1941 afite imyaka ibarirwa hagati ya 15 na 17. Nakubwiye yuko bitazwi neza. Idi Amin Dada ubwo yinjiye mu ishuri ry'abayisilamu yari mukuru cyane, yararengeje imyaka yo kwiga, byabaye nka bimwe bya rwigero rumpe, ntabwo yatinze mu ishuri. Except there are very many Jews who are also controlling your economy in Britain. I think you know this. And as well as in the United States of America, the whole economy there is controlled by Jews. Kubera gutsindwa amasomo y'icyongereza muri Uganda, yese ajya kwibera umushabitsi, akora akazi kose nka bimwe abo bakora akazi kose, ntacyo simbukaga. Yashakaga icyitwa imibereho, nta kazi asuzuguye, ariko by'amahirwe aza gutorwa mu basore b'Abagande bafite ibigango bagomba kujya kwiga ishuri rya gisirikare ry'Abongereza. Kwiga mu ishuri ry'igisirikare cy'Ubwongereza ni intangiriro y'ubuzima buvuguruye bw'ahoranye icyizere gike cyo kuramuka. Idi Amin Dada yakundaga igisirikare cyane, yagikoze nkaho nta yandi mahitamo ahari, akandi agakunda Ubwongereza bidasanzwe. Ariko nyuma yaje kubona ko Ubwongereza buhuzagurika cyane ubwo yari amaze kuba perezida wa Uganda. Nibyo byatumye bituma ubukungu bw'Ubwongereza bushyirwa hasi. Igihe yari yaramaze kuba perezida, igihugu cye cyari kitaramara imyaka 12 gusa kive mu bukoloni bw'Abongereza, ariko yumvikanye avuga ko ashaka gutera inkunga Ubwongereza binyuze kuri we ndetse n'Abagande bose muri rusange, kugira ngo Ubwongereza busohoke mu kibazo cy'ubukungu wabonaga burimo busumbirizwa budasanzwe. Yavugaga ko Ubwongereza bufite ibibazo by'ubukungu kandi akavuga ko buri kurimdimuka. Yavugaga ko iyo aza kuba Umwongereza yari kuba yarihuse cyane akajya mu Bufaransa agasaba ubufasha bw'amafaranga. Ubufaransa ni umuturanyi wabo, we nubwo ari kure bwose muri Uganda ntabwo byamubuzaga kuba yabafasha. Arimo arahamagarira umuntu wese ku isi ngo atange ubufasha bwe ku Bwongereza. Twakusanyije hejuru y'ibihumbi 43 by'amashiringi, nabandikiye mbabwira ko hari ayo twakusanyije dushaka kuboherereza, ariko ntago baransubiza. Nabyibajijeho cyane ko bataranshubije, ariko ndacyategereje ko ansubiza kugira ngo kwanza mbanze nohereza ibiribwa, kuko hari abantu benshi bakusanyije ibiribwa birimo n'imboga zigera kuri tone 3 zo koherereza abavandimwe n'ishuri z'Abongereza, ariko ntegereje gusa igisubizo gusa ubundi nkabyohereza. Mfite inshuti nyinshi mu Bwongereza, niyo mpamvu nkeneye kubafasha cyane. Ngiye ubwanjye nikokoye mbahe ibihumbi 10 by'amashiringi, nari nizigamiye kugira ngo ayo mafaranga ajye gufasha kuzabura ikigega cy'Abongereza. Ubu twafunguye n'ikigega hano cyo kubafasha cyiswe Save British Fund. Aya ni amagambo yavugwaga na Idi Amin Dada. Idi yavugaga ko ashaka gufasha British koko cyangwa Ubwongereza. Ni mu kiganiro kigufi yatanze ubwo umunyamakuru yamusangaga harimo kubera amarushanwa yo koga kuri piscine, arushanwa n'abarinzi be batari bemerewe kumutanga ku mpera za piscine n'inshuro imwe. Uwasifuraga yabaraga 3 bose bagacubira mu mazi. Amin wari uremereye cyane, byarashobokaga ko yaba no wanyuma mu gushyira ku nkombe z'amazi kubera ko abarinzi be bari bazi koga. Ariko abarinzi bageraga mu mazi bakamera nk'abiraza Nyanza kugira ngo shebuja Amin atsinde. Yamaraga kwambuka hakurya ku nkombe za piscine, abarinzi be birandagiza cyane maze agatera urusaku ati ndatsinze. Uwo ni Idi Amin Dada mu mazi ari koga, ari kurushanwa n'abapagasi we, ari kubereka ko kuko ashoboye. Ari kugeranyije n'ibiro yari afite ntawe yari kubasha gusiga kuko nabo bari bazi koga. Ibaze nawe perezida mu mazi ya piscine arushanwa n'abapagasi. Reka dusubire ku buzima bwa Amin mu gisirikare mu 1946. Idi Amin Dada yinjiye mu barasi b'ingabo z'umwami w'Ubwongereza zirwanira muri Afrika, King African Rifles. Yinjira muri izi ngabo ntabwo yari umurwanyi, umutasi cyangwa umuyobozi, yari umufasha w'abateka bo mu gikoni atekera abandi basirikare.
Burman ahari za Myanmar ubu ngubu habereye urugamba rutoroshye ku ruhande rw'Ubwongereza mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose. Idi yaje kubeshya akoresheje impapuro mpimbano yuko ari umwe mu bantu barwanye muri urugamba rwa Burman ku ruhande rw'Ubwongereza. Yarambiwe gukora ibyo akazi ko gutekera abasirikare kandi abona ko ari umwe mu bantu bashinzwe gukora gisirikare, ariko ibyavugaga ntibyari ukuri. Yerekana guterera imbunda mu ntoki ze mu ishuri mu masomo y'ubumenyingiro kuri Kalashnikov. Kubera ko yarwanye mu rugamba rwa Burma, byamuhesheje amahirwe yo kujya mu ngabo zirwana. Yoherezwa mu butumwa bw'ingabo z'umwami kurwana muri Kenya mu gice cya Girigiri ahakoranwazwaga n'Ubwongereza n'ubundi. Yari amaze imyaka 3 mu gisirikare gusa, ubwo ni mu 1949. Idi Amin Dada mu kinyoma cyatumye azamurwa mu ntera akaza no kuba perezida. Yoherejwe mu rugamba rwiswe urwa Shifta. Urwo rugamba rwari rurimo abasomali benshi kandi bazi kurwana, bari barwanitse ku butegetsi bw'Ubwongereza bidatinze. Brigade yarimo yoherezwa mu bundi butumwa bwo gutabariye abarwanyi bo muri Myanmar bari barigometse ku Bwongereza nubwo ko bashaka ubwigenge muri Kenya. Muri uru rugamba rwo kurwanira Myanmar nibwo Abongereza barangije n'imbaraga zidasanzwe akoresha ku rugamba bamuha ipeti rya serija. The name of the poison is the tent. Through the tent, Foster hopes to lure amateka ye kimwe n'ibyaranze ubwana bwe n'ibigimbi mu gihe yari muto ntabwo bizwi cyane. Niwe ubwo yatumye ubwe bigirwa ubwiru bukomeye ubwo yatanze itegeko muri Uganda yuko nta mwanditsi ugomba guhirahira yandika ku buzima bwe bwite hamwe n'umuryango we. Ikizwi ni uko yavukiye mu muryango ukennye. Kubera gutinya kwandika ku buzima bwe bwinshi, hari byinshi bitazwi bimwerekeyeho ndetse n'agace yavutsemo kazwi nyakuri. Abazasanga bavuga yuko yavukiye mu gace ka Kiboko umujyi uri mu gace k'amajyaruguru ya Uganda ashyira uburengerazuba. Ni agace kazwiho ubucuruzi bwinshi bukorwa n'Abarabu, nabwo ariko ntabwo ari benshi babyemera. Uyu ni Idi Amin Dada ni Kamili yavukiye Kampala mu bice byabagamo abakene. Umwaka yavutsemo nawe ni ubujura bukomeye. Iki byangombwa yinjiranye mu gisirikare cy'Abongereza yagaragaza ko yavukiye mu 1925, ariko abandi bakavuga yuko yaba yaracimbiweho imyaka 2. Abongereza bakamubona nk'umuntu ushaje cyane. Abaza amateka ye ahubwo Amin yavutse mu 1923, ariko umuhungu we yabyaye akavuga ko byose ari inyuma, ko se ashobora kuba yaragaye ku mwaka w'amavuko ku nyungu runaka. Aho muzi neza ko se ashobora kuba yaravutse mu 1928. Uretse imyaka y'amavuko n'ubuzima bw'ubwana, ubuzima bwa Idi Amin Dada ubwabwo bugizwe n'impaka udashobora kumvikanwaho na benshi bitewe n'ibyamuvugagaho n'ibyamuranze. Fred Gwedeko wari umushakashatsi n'umwarimu muri kaminuza ya Makerere yanditse kuri Idi Amin Dada. Yanditse ko Amin avuga ko kuri Andres Nyabire ari wo mu bwoko bw'Abakakwa bwari butuye igice kinini cyane cyo muri Afurika yo hagati, cyane cyane Uganda rwagati. Abangaba bazwiho kuba barahinduranya cyane imyemerere cyane mu gihe cy'umwaduko w'abazungu, kuko mu 1989 babanje kwiriyegurira Kiliziya Gatolika ikiza, ariko baza kuburirwa yuko idini rya nyaryo ari ryashinzwe n'intumwa y'Imana Muhammad, Imana y'amahoro n'umugisha. Uhereye kuri se wa Amin na Amin ubwe, ukwemera kwabo kwashingiye kuri Quran. Amaso yatumbira Maka. Uhoze yitwa Andres Nyabire, se wa Idi Amin Dada, yabanje kwitwa Amin. Aza no kuryita umuhungu we mukuru aba Idi Amin, bongeraho Dada. Poison to the unity, fraternity and the independence of African states is now in its final stage of preparation in the political laboratories of the South African regime. The name of the poison is the tent. Through the tent, Foster hopes to lure us into a false sense of security. Through the tent,
foster hope to buy our cooperation with the counterfeit peace. If we accept the tent, we will have lent our support to foster plans of destroying our brothers permanently. Yet it is Foster who must be destroyed.